ndakubaza hagati aho sindumva ahantu hari ikibazo cyaguteje induru ku munwa. Ikibazo kirahangaye icyo kintu cyo kuza kuvugira kuri live. Okay, si yanjye yego. Ngombwa ngo tuze ngo ibyo bintu tuze kubyumva ibyo bintu kari ibintu biba byabereye mu cyumba n'ibyo kuza kwirata ahangaha. Ese ibyo ni cyo amatura ari ayahe? Nta muntu utazi cyane. Urakoze cyane. Fada ni twabyumva. Ubwo ni cyo amaturu ayariyo. Ngana amaturu yo kwitoki nta kibazo. Maturu. Okay. Ahubwo wowe bashaka bakugereye ku ngingo. Ubwiwe n'iki bombo class. Yakozwe arayi. Njyana birabangana nta miyaga. Icyo nacyo ibambikira imidari koko tuzagira ibibazo byibereye mu hano by'umuriro tugere n'ibibazo by'abakobwa bawe. Ibyo bibazo uri kuza kubinura. Nimba ufite ibibazo nabifite. Rwanda rahari. Tuiza. Mwaze Tuiza, subiza ikibazo wakubajije. Abajije ngo iki sinagerega nabo nyamu. Ugira umusubize tukamanze mbashirara hejuru kuko nabona muranashobokanye twagiye. Nge nakubajije ibyo bibazo ufite uraje aba ni njye ubigukemurira. Imitwaro yawe nibazo ufite umureba hiki. Ibyo bindebaho iki? Tutanaho nyavugana n'utwana tutazi iyo turi n'ibintu. N'undi muntu wabyumva fada wanza uvundi n'undi muntu wabyumva ni ikintu cyumvikana umukobwa w'inkumi kuzamuka ariko umva se ndavuga kugira yawe wivugira abandi bivugira ujye ushaka hari abana benshi bahangayikishije umwana ahangayikishijwe no kuvuga ngo abone akazi umwana ahangayikishijwe no kuzamuka ngo promoting ibintu yikorera kuri social media umwana ahangayikishijwe none ko yabivuze wakoze iki ko yabivuze wabyumvise twambye ngo ngwino nkaguma izibo umuntu hano ubandi umuntu wa izo telefone zazitunga gaceze ni ubane undi izo telefone bagiye bazifashisha abana baba bakonje n'icyo wiyufite yishireho yidara kocho nako ni god fatu ni gute wowe ufite iPhone wazi ukicarana n'ufite yitunga gaceze mukavugana mugaterana amagambo ndikutana amagambo nayo ntabwo ari wowe uzaba ikibazo ishabana ni god fatu baduteza aho yoga kamitana na manuka ariko mana yanjye ntakwasa birangiye garuka ntakwasa uri hehe mungarure nta ari ukuntu atari kwigenza oyasi byashoboka ntakwasa kushinjwa kuba ufite irungu n'inzara y'imibonano byaba ari ukuri uretse gato nkawe ntakwasa uretse nk'ubu ngubu urakajwe n'iki urakajwe n'igitsina uretse gato urakajwe umwana yazamutse birumvikana avuga ikibazo afite aho atakazamutse avuga ati njyewe mfite akazi aha n'aha cyangwa namurangira aha n'aha ahubwo aje agira ute anyurwa yataka wowe watanze umupuri wawe wanjye na n'uwo namusabye na n'uwo namutiriye n'uwawe awa yewe ngayo ni kwisimeza so twagiye teta karame komeza utandaza amagara umunsi uzapfa sinza kubazwa urumva niba ariyo nzira wahisemo uri mukuru n'umugabo wanjye nyore ufite irangamuntu n'umugabo wanjye nyaha n'umugabo wawe ufite isuku ni umugabo wawe kuryohereza rero ukanabiratira abantu iryo nta kosa mbonyemo nanjye nta kosa ririmo pe nta kosa ririmo n'ibigitsina umugabo wagikubita ukumva uranyuzwe ukanabiratira abantu ikosa riri he na hamwe urakoze cyane urumva rero abadafite abagabo mukababazwa nuko uyu nguyu afite umugabo umuvumura akabomoka niwe mufite ibibazo bikomeye tukomeze ikiganiro nibaze kunura ibibazo bafite bambabarire nimba bana ari na cya kibazo bambwire mbatizeho gake ariko bandeke ku mugabo wawe abatikureho nabo wenda yamara kabiri atavuga nabi kuriye oya se
bira bitewe n'inzara yonyine se ariko ashobora kuba yarabyigeze naho hanyuma akabibura yakumva abandi bari kubikorerwa akavuga ati mana yanjye nta kwasa reka nkuzanire Revera Pasiteri amanze gusengere. Revera Pasiteri Yesu ashimwe. Pasiteri none reka nkubaze, ni gute ku munsi w'Imana utagiye gusenga ukaba uri kumanga kuri social media nawe ukari nk'ibyo byose? Tuvugisha ukuri, wansobanurira gute ko utagiye mu nzu y'Uwiteka kujya kuvuga ibyo wasamagariwe ukaba urimo ku matelefone uri kuri social media ukari nk'ibyo byose nawe tukugarukeho? Pasiteri asanze yayobye hano nta miyaga. None se Pasiteri, Revera Pasiteri, aya masaha wambwira gute ko utari mu murimo w'Uwiteka wahamagariwe, watawanyitse akazi, wahunze akazi? Pasiteri wimvugiramo waba ushita we. Mutapinge screen ubu turagurika udatapinga. Dore nawe wabonye ikintu rata wamugani uriya mukobwa kumaza nawe haraye igitsina. Urumva ukuntu uri kurata amaturu bakuriye nkaho uri kurata akazi gashya wabonye. Yose badandara guhindutse gahambirwa. Ubundi ni gute umuntu wamugani ni gute uza kurata amaturu bakurongoye wo gahambirwa we? Wabuze ibindi bintu rata kuza kurata amaturu bakuriye ukanatubwira kutarangije. Amatura yariyo ariko ngo ndaguhindutse wawe twabwire ko bavuga amatura abiri inkungu zuba ubwoko bubiri no ni gute wamugari ko byo binatangaje niko sha ubundi ni gute bakurongora ukatubwira ukuntu urujyo rukumanika amaguru ibyo ngibyo biraza kutwunga iki wa mugani uriya mukobwa uvuye aha ngaha ko ari nkayo yose ibibazo ababyunguye oya se na makuru ufite ari n'utaruzi kumanika akagura ibyaye tumeze nk'ababyeyi bawe hano ubwo muraje wahamagara muzehe ukamubwira ati amaze kuyarya yakoze yabivugaga yashishikaye nawe naramwumva namwe nimuvuga ibyanyu warabyumvise ko yari yashishikaye wallahi yari yashishikaye ati gode fata iya kabiri nabona yahagiye kandi sindarangiza nahise niherera ndarira ati iya kabiri ivuyemo ariko ndabona n'usindahaga narumiwe none araje ngo agiye kurangira umuntu akazi ndamubwira ntugiye kurangira akazi kandi watubwiye ukora bazimu bashye ariko nkagukunda Godfrey nakubwira ko uwo mwuga watangiye uwo nguwo nutagusaza uzagukiza ubundi w'igitsina kidashaje kiramukiza ubwo ni bibiri uzasaza iyo uzi kureba neza uragukiza Godfrey yakubwiye ko atazaba hari amagara yawe atazayabazwa natererwa hejuru azasamwa na nyirayo gusa nyirayo nawe ufite imbaraga zo kuyasama sheri uri very proud y'amatwi ubusambanyi bwawe uretse gato ko numva ubusambanyi bwawe buhagazeho wa mwana wenda kugira umva ari proud kabisa hano ubusambanyi ukora umuntu umwe wenyine niwe musambana uko byaba bimeze kose ntabwo ikintu ndafatamo ngo iki ntabwo ndumva uburyo ubikora kazi musharinge live tugende musharinge live ntabwo ibintu ukora ari byo ntabwo ngiye bishyigikiye ariko kuba ubikora ufite irangamuntu ufite imyaka ingana iyi nshyashya iri wayifashe ntabwo nari nayifashe wewe kare de mute of fucking nonsense mike ntukambikiremo ufite imyaka ingahe 23 23 nibashake bazakurongore mu matwi nushaka uzatanga kabuno bakarongore
ubundi ni wowe wanjye. azonga ujuje imyaka y'ugukoresha nta kintu mfataho urumva bagutikure bakurongore bagukoresha icyo ushaka batatamure umva bakubage I don't give a fuck uri mukuru wujuje imyaka y'ubukure uravuze ngo ntibazakigire deshi umva bagukoresha icyo bashaka erega nawe yabisetse no uragira ngo mbabazwa n'iki no se ndire bazakigire deshi neza cyangwa nuko umuntu ari we wakigirayo nuko batunze bro nuko mbanye nabo urumva bagukoresha icyo bashaka vraiment nta kibazo ngo ufite wowe so uyu nguyu reka tumushyire iruhande rumwe dukomeze kwanza wowe ubumanutse nawe Ange ubumanutse beautiful ndakumva Allo Eza amakuru ni meza wazamutse ndakumva bameze bite God nzamutse n'ukuri nje kukubwira ko ngushimira cyane uburyo nyine ujya ukunda kuzamura abana kandi bakagira amahirwe yo kubona akazi cyangwa se bakagira amahirwe y'ubundi bufasha ubwo rero kuri Ange ushaka akazi mwamufasha rwose mukamuha akazi kuko nimba adashaka gukora iyo mirimo yose ikibazo mugira hano turimo dutanga akazi ntabwo tudutanga akazi oya we ari gusaba waba azi ahantu bashaka umukozi wibaza ko batamaze kumwandikira se niba hari umuntu ugafite amwandikira niyo mpamvu tuba twaje ahangaha kandi murakoze cyane Piri waramutse wowe ikibazo cyawe nanjye ikibazo cyane nta kibazo mfite ndagushimira ku bw'ibyo ngibyo ku bw'abantu ufasha cyane mutangiye kubyica rero ko mutagiye kuzana nk'ibyo shimira ntabwo ngiye nkunda ko abantu banshima muranshima banakoze ibyo bintu biri mu bintu nanga urunuka sinkenera abantu banshima pe urumva mukajye munshima mu bintu ntashaka na gato kumva ni ijambo kunshimira ntabwo sinkeneye ko munshimira urumva